Ubusanzwe uburyo bwo kuboneza urubyaro burimo ibice bibiri by'ingenzi. Igice cya mbere cyo kuboneza urubyaro ni uburyo bukoresha imisemburo, ibinini ndetse n'inshinge. Igice cya kabiri cyo kuboneza urubyaro ni uburyo budakoresha imisemburo. Nubwo hari uburyo bubiri bwo kuboneza urubyaro, uburyo bukoresha imisemburo usanga aribwo bwitabirwa cyane mu gukoreshwa. Akandi birumvikana kuko burizewe ku gipimo cyo hejuru kurenza ubudakoresha imisemburo. Nyamara kandi ubu buryo bwizewe mu kuboneza urubyaro hakoreshejwe imisemburo nibwo bugira ingaruka kurusha ubudakoresha imisemburo. Muri iki kiganiro tugiye kuganira ku buryo budakoresha imisemburo kugira ngo niba ubukoresha imisemburo bukunaniye cyangwa se udashaka kubukoresha uhitemo ubukunogeye. Bityo muri iki kiganiro turamenya uburyo bigenda kugira ngo umuntu aboneze urubyaro adakoresheje imisemburo ndetse n'icyo bisobanuye. Muri iki kiganiro kandi turarebera hamwe uburyo 8 bwo kuboneza urubyaro hadakoreshejwe imisemburo ndetse turibanda ku cyitonderwa kuri buri buryo. Reka tubibutse ko dukorera ibiganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro ubuzima bwacu. Reka dutangire ikiganiro turebera hamwe kuboneza urubyaro hadakoreshejwe imisemburo. Ubundi ibi bisobanuye iki? Ubu buryo budakoresha imisemburo twabwita uburyo bwa bariyeri kuko bubuza intangangabo guhura n'intangagore, bityo reka turebere hamwe uburyo bukoreshwa. Uburyo bwa mbere bwo kuboneza urubyaro hadakoreshejwe imisemburo ni agakingirizo. Agakingirizo iyo gakoreshejwe mu buryo bwiza karinda gusama ku gipimo cya 98%. Aha kakaba kizewe no kurenza bumwe mu buryo bukoresha imisemburo. Icyakora kubera rimwe na rimwe gakoreshwa nabi bitewe n'ubumenyi buke cyangwa kubyirengagiza nkana, icyizere rusange cy'uko karinda umuntu gusama ni 82%. Niyo mpamvu akenshi bisaba kugakoresha unakoresha ubundi buryo ukabifatanya, by'umwihariko agakingirizo k'abagore ko kizewe ku gipimo cya 79%. Icyitonderwa ku kuboneza urubyaro ukoresheje agakingirizo. Bitewe n'imiterere y'umubiri wa muntu, bamwe mu bantu bagira ubwivumbure bw'umubiri iyo bakoresheje agakingirizo, allergie cyangwa allergies. Bitewe n'ubwo bwivumbure, agakingirizo gashobora gutera uduheri ku gitsina no kwishimagura rimwe na rimwe. Niyo mpamvu mu gihe waba ukoresha agakingirizo kakagutera ibibazo, wakoresha ubundi buryo bumwe mu bwo dukomeje kubagezaho. Uburyo bwa kabiri bwo kuboneza urubyaro hadakoreshejwe imisemburo ni agapira ko mu mura. Agapira ko mu mura gafite ishusho ya T, kakaba gasesekwa mu gitsina kakagera mu mura, aho ukuboko kwako kumwe kuba kwerekeye mu murerantanga umwe n'akandi kareba ku wundi murerantanga. Aka gapira ko mu mura gakozwe mu muringa kandi akamaro kako nako kwica intanga, bityo ntizibashe kuzamuka ngo zihure n'intangangore. Agapira ko mu mura gashobora gukoreshwa mu gihe kigera ku myaka 10, ariko igihe cyose washakira bagakuramo nta kibazo. Agapira ko mu mura karizewe ku kigero cya 99%. Icyitonderwa ku kuboneza urubyaro ukoresheje agapira ko mu mura. Agapira ko mu mura gashobora gutera ibindi bibazo birimo imihango myinshi ndetse no kurwara ubwandu bw'umuyoboro w'inkari mu buryo bworoshye. Ikindi kandi ni uko agapira ko mu mura gashobora gutirimuka. Niyo mpamvu buri gihe nyuma yo kuva mu mihango ari byiza kureba niba katatirimutse cyangwa se katamanutse.
Uburyo bwa gatatu bwo kuboneza urubyaro hadakoreshejwe imisemburo ni ukwifungisha. Kwifungisha ni uburyo bukoreshwa ahanini ku muntu wumva atifuza kongera kubyara cyangwa mu gihe abaganga basanze kubyara bishobora kumuviramo ibibazo birimo no kuba yahasiga ubuzima. Nubwo akenshi kuboneza urubyaro wifungisha bimenyerewe ku bagore, gusa burya no ku bagabo burakoreshwa. Kuboneza urubyaro wifungisha bikorwa bakata ibihuza imirerananga na nyababyeyi ku bagore, naho ku bagabo bakata imiyoboro iva mu dusabo tw'intanga ikajya muri prostate, ariho hakorerwa ururenda rwivanga na za ntanga bikabyara amasohoro. Ubusanzwe kuboneza urubyaro wifungisha ni uburyo bwizewe ku gipimo cya 99.5%, ariko wakwibaza impamvu bitari 100%, kandi baba bakase umuyoborantanga ku bagabo n'ibihuza imirerantanga na nyababyeyi ku bagore. Impamvu ni uko ushobora gukata by'umwihariko ku bagabo hari intanga zamaze gusohoka, bityo zikaba zakora. Niyo mpamvu umugabo asabwa gukoresha agakingirizo mu gihe byibuze cy'iminsi 15 nyuma yo kwifungisha. Icyitonderwa mu kuboneza urubyaro wifungisha. Ubu buryo ni ukwifungisha burundu, niyo mpamvu mbere yo kubukoresha usabwa kubanza kubitekerezaho neza bihagije. Icyakora kuri ubu bitewe n'iterambere mu kwivuza ushobora kongera kwifunguza ukaba wabyara, ariko birahenda kandi byizewe 50% ko wakongera kubasha kubyara. Byibuze bitwara atari munsi y'amadolari ya Amerika ibihumbi 10, hafi miliyoni 10 z'amafaranga y'u Rwanda. Uburyo bwa kane bwo kuboneza urubyaro hadakoreshejwe imisemburo ni ukubara. Ubu ni uburyo bwo kubara bukoreshwa mu kumenya imihindagurikire y'imisemburo mu mubiri wawe, cyane cyane mu gihe cy'uburumbuke. Aha uba ukwiye kumenya uko ubushyuhe bw'umubiri wawe buhindagurika. Aha kandi uba ukwiye kumenya uko ururenda rwawe ruhinduka. Ku rundi ruhande hari n'uburyo buzwi nk'urunigi, bukaba nabwo bwakwifashishwa, ariko ubu buryo ntibwizewe ku gipimo cyiza, kuko buri mwaka abagore 25% umwe muri 4 bakoresha ubu buryo barasama. Icyitonderwa mu kuboneza urubyaro ukoresheje kubara. Ubusanzwe iyo ukoresha ubu buryo bwo kubara usaba kwifata mu gihe cy'uburumbuke, cyangwa ugakoresha ubundi buryo bwo kuboneza urubyaro nk'agakingirizo kugira ngo wirinde gusama. Uburyo bwa gatanu bwo kuboneza urubyaro hadakoreshejwe imisemburo ni urwugara. Urwugara rushyirwa mu gitsina cy'umugore imbere, ariko bigakorwa mbere yo gukora imibonano mpuzabitsina, kandi akarurekeramo nyuma y'imibonano mpuzabitsina hagashira amasaha 28 akabona kurukuramo. Kugira ngo urwugara urwongerere ingufu ni byiza kurukoresha hamwe n'indi miti yica intanga, kuko kugeza ubu urwugara rwizewe ku gipimo cya 78%. Gukoresha urwugara bigusaba kurushyira mu bwambure bwawe mbere yo gukora imibonano mpuzabitsina. Ibi kandi bishobora kubangamira uwo mukorana imibonano mpuzabitsina, dore ko kurushyiramo bitwara nabyo akanya. Icyitonderwa mu kuboneza urubyaro ukoresheje urwugara. Bitewe n'uburyo imibonano mpuzabitsina ikorwa, urwugara rushobora kuva mu mwanya warwo cyangwa se rukinjira mu mura iyo umugabo asunika cyane. Niyo mpamvu bisaba ubwitonzi mu gihe cyo gutera akabariro. Birumvikana ko ari ibintu mugomba kubanza kumvikana n'uwo mukorana imibonano mpuzabitsina. Uburyo bwa gatandatu bwo kuboneza urubyaro hadakoreshejwe imisemburo ni akugara k'inkondo y'umura. Ubusanzwe akugara ko ni gato ugereranyije n'urwo tumaze kubaganirizaho, ariko nako gatwikirizwa ku nkondo y'umura, kakaba kabanza gusigwaho umuti wica intanga uzwi nka spermicide.
akakugara k'inkondo y'umura nako gashyirwamo mbere yo gukora imibonano mpuzabitsina. Niyo byaba amasaha 6 mbere y'imibonano mpuzabitsina nta kibazo, gusa ukagakuramo hashize amasaha 8 nyuma y'imibonano mpuzabitsina. Ku bagore batarabyara kizewe ku gipimo cya 84% iyo gakoreshejwe neza, ariko ku babyaye icyizere kiragabanuka kuko umura wabo uba ufunguye kurenza uw'umugore utarabyara na rimwe. Icyitonderwa ku kuboneza urubyaro ukoresheje akugara gato. Ubu buryo bw'akugara gato kimwe n'ubwo gukoresha urwugara rusanzwe ntibukoreshwa mu gihe umugore ari mu mihango ku bakora imibonano mpuzabitsina bari mu mihango. Ikindi kandi nanone abagabo bamwe bibasaba kwigengesera mu gihe basunika kugira ngo atagasunikiramo imbere cyane. Uburyo bwa 7 bwo kuboneza urubyaro hadakoreshejwe imisemburo ni spermicide. Gukoresha spermicide ni uburyo bukoresha imiti yica intanga ntizirenge aho zashyizwe. Ubu buryo burimo amavuta asigwa mu bwambure cyangwa ibinini bishyirwa mu bwambure mbere byibuze y'iminota 10 utarakora imibonano. Ikindi kandi aya mavuta cyangwa ibinini wakoresheje bimara amasaha 4 gusa mu bwambure, bivuze ko nyuma yaho iyo ukoze imibonano mpuzabitsina ushobora gusama. Ubu buryo iyo bukoreshejwe neza buba bwizewe ku gipimo cya 71%. Iki kikaba ari igipimo cyo hasi, gusa ntibivuze ko utabukoresha, ariko ni byiza kubukoresha ubufatanyije n'ubundi buryo nk'urwugara cyangwa agakingirizo. Icyitonderwa mu kuboneza urubyaro ukoresheje spermicide. Ubu buryo bwo kuboneza urubyaro ukoresheje spermicide ntibwizewe ku bagore babyibushye cyane, ni ukuvuga bafite ibiro biri hejuru ya 75. Ikindi ni uko nyuma yo gukora imibonano mpuzabitsina iyo ushatse kongera kuyikora bigusaba kongera gukoresha undi muti bwa 2, kandi kuri bamwe bishobora gutera uburyaryate. Uburyo bwa 8 bwo kuboneza urubyaro hadakoreshejwe imisemburo ni ukwiyakana. Kwiyakana ni uburyo gakondo bukorwa aho umugabo akora igitsina cye mu cy'umugore mbere yo gusohora. Ubu buryo nubwo abagabo benshi bibagora kubukoresha kuko mu gihe cyo kurangiza nibwo uburyohe bwiyongera, ariko burizewe ku gipimo cya 96%. Nyamara kuko bushobora gukoreshwa nabi bituma icyizere kigabanuka kikaba 73%. Reka tubashimire kuba mwafashe akanya mukabana natwe tubungabunga ubuzima bwacu, aho twabaganirizaga byimbitse ku buryo bwo kuboneza urubyaro hadakoreshejwe imisemburo. Ibi byaro kugira ngo niba ubu ukoresha ubw'imisemburo bikunaniye cyangwa se udashaka kubukoresha uhitemo bukunogeye. Bityo muri iki kiganiro tumaze kumenya uburyo bigenda kugira ngo umuntu aboneze urubyaro adakoresheje imisemburo ndetse n'icyo bisobanuye. Muri iki kiganiro kandi twarebeye hamwe uburyo 8 bwo kuboneza urubyaro hadakoreshejwe imisemburo ndetse twibanze ku cyitonderwa kuri ubwo buryo. Reka tubibutse ko dukorera ibiganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro umubiri wacu. Reka dusoze mbibutsa ko baca umugani mu Kinyarwanda bagira bati abatabizi bicwa no kutabimenya, natwe tukagira tuti abatarabimenya bicwa nuko batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko amagara ari ubukungu kandi ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora nyabuneka kandi subscribe kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye, kuko nibwo buryo bwonyine rukumbi buzagufasha kubona ibindi biganiro tubategurira. Ikindi kandi wadusanga no kumbuga nkoranyambaga zacu zose, Facebook, Instagram ndetse na Twitter. Ujya hashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Kudusangiza ibitekerezo byanyu ningenzi cyane.
bityo ubaye hari icyo wifuza kutubaza, hari icyo wifuza kudusobanuza cyangwa hari icyo wifuza kutwunganira kuri iyi ngingo ndetse n'izindi twabagejejeho, nyabuneka twandikira muri comments hano kuri iyi channel. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho, kanda like ubundi ntiwihererane ubu butumwa, ukore share, ubisangize inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Iki ni ikiganiro Amagara n'Ubukungu. Ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media, ni ikiganiro mukurikira buri wa kabiri, ku wa kane ndetse no ku wa gatandatu. Amahoro y'Imana bane namwe kandi tubifurije kwirinda mbere yo kwivuza.